nibaza icyo tumye unkunda ngazwa n'ineza n'ubuntu ungirira ikigaza cyawe gihora kuri njye abamarayika bahora banikije izina ryange ryanditse ku mutima wawe n'umwana mu rugo kwa data esa shimwe bene data nshuti z'umusaraba uyu ni wa mwanya mwiza tubonye kandi wo gukomeza gusangira ijambo ry'Imana kuko rero twabanye mu misi itambutse tukigira hamwe amahoro Yesu atanga amahoro Yesu aha abantu be uburyo atagereranywa atarondoreka inyigisho niyo dukomeje twibaza ngo ese aya mahoro umuntu atayafite bituruka kuri nde ni Yesu uyimana kandi yaravuze ngo ngiye kubaha amahoro ndetse nyabasigire yaravuze ngo amahoro yange ndayabahaye ariko umuntu yanibaza ati ese ubundi amahoro Yesu yarafite nayahe ku buryo avuga ngo arayasize nushaka kumenya amahoro Yesu yarafite uze uko yabagaho nuko yitwaraga urewe kwitwaraga mu bimugerageza amahoro rero turi kuvuga hano mu ijambo ry'Imana na amahoro tugumana no mu gihe cy'amakuba isi muzi kuyugarijwe n'ibiteye ubwoba n'amakuru mabi umuntankuru nziza wabona kandi inkuru zabiracitse neza abantu bashaka ariko ari ijambo nasomye muri 13 muri Yohana 3:3 Yesu yaravuze ngo ibyo mbibabwiye kugira ngo mugire amahoro yanjye mu isi mugire umubabaro ariko muhumure nanesheje isi amahoro ibyishimo munezero bihora mu mutima wanjye amahoro ntabwo Yesu yigeze ahakana ku isi idafite ibitero umubabaro n'akaga n'amakuba ako yagira ngo igipimo cy'amahoro kigaragarire umuko twifata nuko twitwara ibyo dushaka bitemeye kugira ngo umenye amahoro ufite urwego ariho bizaterwa n'uburyo witwara ibyo ushaka byanze nibwo ugaragaza amahoro yawe uko ameze amahoro ararindwa rero amahoro barayarinda kugira ngo atagira ikiyahungabanya kandi twibukiranye ko twasanze umwuka wera ari we urema amahoro muri twe kubw'ijambo ry'Imana twumva reka nkwisabire kandi urabishobora mu bibazo ufite igikomeye suko ari ibibazo ari igikomeye no n'agaciro biha muri wowe igikomeye n'uburyo byita ibyawe buriya Yesu ahora gutegereje kandi arindiriye ko umubwira uti mwami Yesu nyemerera untwarire ibyanjye ndabiguhaye akakije usanga tubyimana tukabyimana tukavuga tutoya katubiha abantu icyo nshatse kuvuga si kutakwiyambaza abantu si kutakoresha ubwenge bwawe ariko ibintu byose ukora ukabikora na mahoro ya Yesu wakumva ari ikintu kigiye kugutwara ukakibuti wakinuwe mbabarira wa mutima wanjye we ntikitumye mpagararamo amahoro ya arakurinda amahoro arinda umutima wawe akarinda n'ubugingo bwawe kandi satani ikintu akora ni umwanzi w'amahoro burya abakristo abatera ubwoba kandi niko abatsinzwe bose ingabo zatsinzwe zikora abo bita inyeshyamba zo zitera ubwoba zikaza zikatera ubwoba abantu satani nawe niko abigenza kuko adashobora gutsinda Yesu ariko afata abana ba Yesu akababuza amahoro akabatera ubwoba kandi yabigerageje kuri Adamu abigerageza kubatubanjirije ewe na Yesu ubwe yaramusanze akajya mwereka ko ari ibyo abuze akamubwira ati sini yanjye n'ibiyirimo ariko ikintu Yesu yakoraga yarazi ijambo ry'Imana rituma amahoro ye yagumana hagehe ureba abantu mungana aho bageze kumva amahoro aragiye hagehe usanga ibintu wakoraga abandi babikora bikemera ibyawe bikanga amahoro akagenda ariko Yesu yatubwiye ngo amahoro yanjye ndayabahaye mu isi muzababara bishobora ariko muri mugira amahoro Imana ibahe umugisha wirirwana amahoro uyararane uyisegure akubere umusego urakoze cyane amahoro